Baratwishe, ubu twarashize. Uragenda wafata umufuka wa sukari, ubu tugiye tugapima ukwiye ku biro 50, urasanga ari 47. Ariko ubu ni mu byuma muravuga muti: "Ese ikigo cy'ubuziranenge ntimwananiwe?" Turarwana n'ingegera, turarwana n'amabandi, abacuruzi n'amabandi. Ariko ndababwiye, niba hari umunyabyaha ubaho ku isi, ni umuntu ukoresha ibipimo bijyanye n'umunzani. Undi abandi wenda katubihorere, tuzavuga ikindi gihe, ni abatayeri, ariko abo si bo biganiro by'uyu munsi. So ni icyo nicyo kibazo gihari rero. N'umunzani yabazi gukora, nujya kugura Nyabugogo uzabyitondere, agashyira yenda atenda, akagera atya, cya kintu yashyizeho wa mufuka akawukurura kugira ngo bigaragare ko aguhaye ibiro byinshi. So niba hari umucuruzi uvuga ko ibyo mvuga atari byo, ajye kuri media nawe ampakanye.